Thank you. I'm going to perform one poem in Kinyarwanda dedicated to the talkative. I was wondering how a talkative man should look like. The poem is called Ikivugo, cy'injajwa. How do you think? Mutekereza ko injajwa yakwivuga ibaye ikigira? Nibyo nibazaga nanjye. Iyo mbi ntwari tugatabara ku rugamba ubundi nakivuza amacumu. Ariko mbaye injajwa nakwivuga amahomvu nk'ikigwi najye mbona ko nshoboye. Nkishongora ko ndi injajwa nyamusiba kwicaza uko sago mutaramire imbere yuko mutarama adahari ngo asinduka gusa ku muganda no mu muhanda baramuhondanga kandi nta kintu ribuwe iyo nsiba kuvuga idahiye inkuriyo naba ndi injajwa vuza amanjwe naba ndi nyamuvuga ibitandura nyamusenyiza abandi hatari meri yanjye ubundi se mbaye injajwa nzizi nyamuvuga binjira abamuturanye nkanabihemberwa buri uko nanjwe aho bataye nge sinatakaza akazi. Ese mbaye injajwa nyamuvuga amahomvu nyamusekana ntirora jye bansetse ninde wabarora ibaze ndeze ntabizi uwo tuzahana abageni ngo ntahaniraga gutsinda nkaba kwisonga mu bakize umusonga w'ubugoryi nkaho nimpa mpagaze nzasibira ku isi. Ese mbaye injajwa kazi nkateranya babanaga ngo ndongorwiyo ntibandongore icyo si igisebo bisa ndirwigenera nzozi narota ntirata narota ntase ku isi kuko umunsi w'inindi twanasa na se dore ntiyamusetse yari kumubyara akaba byaye impanga inyuma y'ikikaruriri rwunda hari cyangwa se nsubije cyo kwivuga iby'amahomvu bakunda nganza imvuka ubundi wo kubinjajwa nkivuga imimerere y'imbere ko nkiri nka mbere nawe utamfashwe ntabishaka ari mu mataha nzasabwa bukeye yari n'ubundi uzibonera kuri umukuwo wa data. Ese injajwa yivuga ko ari nyamwumva ubusanga ibona ijya ivuga ahandi bivuze kandi ukundi wumva inkuru itagira gukwisa iti ntaki byo kugawa ita ahubwo ndi injajwa bimyoza ndi injajwa birinda ndi injajwa birahira injajwa nyamwigamba no ese yivuga ko ari nyamwigamba no mu ngeri ko se itisenya muniga mu bujajwa ubundi umwaranje ko ahubwo nkeneye ingoroji yagwije ngo uyibona y'impemba iti cyangwa ndi injajwa nyamwigamba ukosozi no ku musozi ntyoza mu kwenda udatanye na nyirakuzingano iti ndi injajwa y'inturaro ko nini nyufuru nzashyiraho imbonerahamwe yo kumuka imisega nkuriye ntisenzanye uwo munsi dore nzabona atanze mpagaze cyangwa igira iti ndi injajwa ndi nyamushakira ibushwe nisunze kiboga umutabazi mu cyimbo cy'umurozi uvuka ishyanga ngazandindira indera karayesi nziza itarinda rurumbiye nimbwe jaguza imbogo y'imbuga ngo nibwo feza nzinjiza iruseho ejo imyishege inshishishe cyangwa igira iti ndi nyamuvuga ibitavugwa ndutagatera witanda wavugiyeho kimera nyinshi akirutseho mu nkike yasi urugo mvuze bamera nyinshi izindi mizirya injajwa yagize iti ndi nyamusebye bakundwa n'abandi nyamusara nkaho hari umuwa w'urukundo babasabye ngo bafashe umukunda iti kubw'urwo ndi injajwa nyamuribwa amenyo ngo bashatse udashamaje nkaho bindora iti ndi injajwa se y'ibitekerezo bizima ari bibiri ku ruhumbira jana igihe ubujajwa bwango bunuka kubi iti ndi injajwa idasanzwe harya ngaho ushisha igisabo ntuhatera ibuye reka yitinze ko ahubwo aho ushaka uruhushya rw'ibidashaka byo by'inushinze umutwe yo yiga kandi ngibeshya ku iseseze ese uwo munsi n'uruhushya rutaye kabeshya icyo. Ese se winjajwa apfa gatatata kitwa Lazaro ko ari uhora apfa yongera azuka yongera apfa injajwa nyamuhimba ababyeyi bashya ngo basirimu b'ikigali badaseka basanzwe iti injajwa n'ingerogero rw'abatindi imfura yangiye igira se bitewe n'umunsi iti hari suma yarasa y'ubumoso hari suma y'igipesu n'igisokozo hari suma y'ikariso injajwa kazi se ko mbeshya buri umwe mwabo ngo rukundo uringe wundi abandi n'ababande isi injajwa nk'iyo ngo ntigira n'ubugenge aho cyangwa nindi yivuze ko ari urugero mu ngunge hawo cyangwa nindi yivuze ko ari nyamuro itindi nyamurongora abo nshinzwe ngo umwe naca hirya ari uyuje nganjajweho ntarumva uruhande rw'undi ntabicaje bose numvise umwe hari udahari hari uko yakwiregura abaye hari nkaba ahubwo nyamufata imyanzuro amacuri iti kandi ndi injajwa kazi nziza n'ubengutswa akanabibwirwa n'umusore tugendana nkumi nkanjye wakambitse iryo banga uwo musore musuhuza isura izinze ndi nubura kibukeye ntazi ko nta kumirera ibanga umuhanga ku rutuko ko mbajejwe n'isura se n'ubundi ikunga miti ndi injajwa nyamutaho ishyari
ngo iyo abana n'abandi bakinaga twese uko mu ruzi tukaba dusa koko ntibajije aho nahaha ibindi bihaha byo kumvira ijeri igihe ibyo byamunzwe bishaje ikongera cyangwa iti ndinjajwa ndingere mu batindi ndisonga mu nkozi z'ibibi nshoza twana tutakigira kirera two kureresha imishinga ngo dufotore bampaye umuruho mpindure igikobo uruhu nzapfa umuvumo ruti imvura ndi mudatsimburwe yo mbaza ubusigi iyo mba wari butahire uwo munsi biti aho bagiye ese igitekerezo cyo kwibona kujajwa abajura twembi tukajujura hejuru tuvuza induru ko tumufashe kandi tujijisha two gufata icyo cyambara kanya nkumba injajwa yivuga iti ndijya mwirukana n'unwitiye umwuzukuru ngo nasanga wayimuteye abaye se ubundi yariteje intanga kwiterambere ryanateye ubwo yasanga intanga ese urukundo rubaye nk'urubarika aho rwaba ari rungahe injajwa nk'iyo naba nkundo wo nabyaye igihe nkoze ibyo nasibye kumukamira mushyira nkabura na bakame itagira ishyira injajwa nk'iyo sinzi kwibaza n'impamvu yayitewe sinzi no kwibaza icyo nakoze nkadashukwa habaho cyangwa n'indi yivuze ko ari urugero mu ngunge ko ivura yagakunda imwe yanda nyamuteka bwenge buki umutwe umupfumu w'umupfu nyamuraga umukobwa umuhungu akavuka gusa injajwa simbabeshye sindayibona nanjye ni ukumva ivuga rwose n'abandi kuko n'irya yitoye ikabeshya buri si ko inkuge yagenze ejuru y'ibyo mu nyanja nyiza handitse ibyera aho isi ngirago igarukira ese imvura yaraguye imvubuzi imirimo ivumba zikwiriye ubuvukasi n'ibikiri byose bimera nkeri birakendera harokoka inzovu yo mu nzu ejuru y'amazi itabona n'uturo dutatu tw'utwatsi ngurisha ubusanzwe imanga 300 buri mutaga no wawe ariko kuba injajwa si ikintu reba nk'iriya yirwa yabizindi ngo zirize umunsi zivuga ku zindi njajwa ngo zisenge ziniyirize zidapanga ndagashije kagashinga naho kabo ko gusakuma isazi ngo wabura abagura ariko nibura zakanzitse gusa nawambaye injajwa nanjye igihe nciye kwa mushiki wa shitani namusuza atansubiza nkaritsira nkababara ibirambye sinacuruke kandi wasanga ntawe musumba mu gusara yaracanye umuvure sarohare mu ikarangana rya kirya gisabo ese nko kubinjirwa kwihakana umwana nawe utwite utazwi hundi usibye icyo kinege wabyaye aho umwuzukuru yababeshya iki avutse akavuga ko afite sekuru w'imanzi. Thank you.